Eka nongere mbahi ikaze mu mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV. Uyu hakaba hasigaye iminsi 9 ngo guma mu rugo yashyizweho irangire. Twe twatuje makuru mu buryo burambuye. Namakuru yacu za kwibanda turagaruka mu mujyi wa Kigali, turajya mu majyaruguru majyepfo uburengerazuba n'ubusazuba turahareba. Hanze y'u Rwanda turajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turajya muri Tanzania, Madagascar, mu Butaliyani ndetse no muri Leta Zunze za Amerika ndetse na Iraq. Tubaha ikaze muri amakuru yacu mukurikirana munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda, Facebook ndetse no kuri YouTube. Nitwa Karera Kayihura, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma. Dutangira n'amakuru yacu, reka duhere mu makuru ajyanye n'indwara ya COVID-19 mu gihugu cy'u Rwanda. Aho Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko abantu 15 bahitanywe na coronavirus, bituma umubare wamaze kwicwa n'iki kigezo ugera kuri 757, mu gihe abanduye masaha 28 yarashize. Ubwo ni ku munsi w'ejo hari 791 abantu bishwe na coronavirus ku munsi w'ejo, n'abagore 3 n'abagabo 12. Minisante yatangaje ko bitabye Imana harimo umwana w'imyaka 2 wo mu karere ka Kayonza. Abarwayi bashya 791 babonetse mu bipimo 3,930 byafashwe ku munsi w'ejo. Mu minsi 7 ishize abantu 2,795 nibo banduye, mu gihe kuva muri Werurwe mu mwaka 2020 mu Rwanda maze gufatwa ibipimo 2,226,511 mu masaha 28 yashize. Ku munsi w'ejo abarwayi 15 nibo basezerewe mu bitaro, mu gihe 8 aribo babyinjiyemo. Kugeza uyu munsi abarwayi 31 nibo barembye bakiri kwitabwaho n'abaganga. Kugeza ubu mu Rwanda hamaze gukingirwa mu buryo bwuzuye abantu 28,983. Kuva ibikorwa byatangira ku itariki 5 Werurwe, abantu 2,225 nibo bahawe doze ya mbere. Ku munsi w'ejo ibimenyetso bya coronavirus birimo inkorora, ibicurane, guhumeka biguranye n'umuriro yandura binyuze mu matembabuzi aturuka mu myanya y'ubuhumekero. Abaturarwanda basabwa buri munsi gukomeza kubahiriza amabwiriza ya Leta, hitabwa cyane ku gukaraba intoki kenshi n'amazi n'isabune, kwambara agapfukamunwa mu gihe umuntu avuye mu rugo cyangwa se ahuye n'abantu benshi mu nsisiro cyangwa se yahatuye imiryango myinshi. Turacyari mu makuru n'ubundi afite ahuriye n'indwara ya COVID-19. Aho Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatangaje ko imirongo 50 mu duce dutandukanye mu gihugu, n'iby'umwihariko mu twashyiriho gahunda guma mu karere, twashyizwe muri guma mu rugo y'iminsi 14. Mu itangazo ryashyizwe umukono na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney, rivuga ko iyi gahunda izatangira kubezwa ku munsi w'ejo tariki 28 Nyakanga, ikaba izageza tariki ya 10 Kanama 2021. Icyemezo cyo gushyira imirenge muri guma mu rugo cyafashwe hashingiwe ku isesengura ryakozwe n'inzego z'ubuzima ku miterere y'uburyo icyorezo cya COVID-19 gihagaze mu gihugu, no kugira ngo utwo duce dukomeze gukurikiranwa neza. Imirenge yashyizwe muri guma mu rugo iherereye mu turere 13 twose twari muri gahunda ya guma mu karere, aho ibikorwa byinshi byakorwaga, ariko ingendo ziva n'izijya muri ako gace zikaba zitemewe. Intara y'Amajyepfo ifite myinshi igera kuri 25, Iburasirazuba 16, Iburengerazuba 6, mu gihe Amajyaruguru ifite 3 gusa. Urutonde rw'imirenge yashyizwe muri guma mu rugo mu ntara y'Amajyepfo buriho duhera mu karere ka Ruhango n'imirenge ya Kinazi, Mbuye, Ntongwe, Ruhango, Byimana na Kinihira. Mu karere ka Muhanga imirenge ya Shyogwe, Kiyumba, Cyeza, Nyamabuye, Rugendabari, Muhanga na Mushishiro. Mu karere ka Nyamagabe n'imirenge ya Kamegeri, Kibumbwe, Gasaka na Mugano. Mu karere ka Huye imirenge ya Tumba, Kinazi na Gishamvu. Mu karere ka Nyanza n'imirenge ya Busoro, Mukingo, Kibirizi na Kigoma. Mu karere ka Nyaruguru akaba ari umurenge wa Ngera. Mu ntara y'Amajyaruguru ni mu karere ka Rulindo imirenge ya Cyungo, Buregana ndetse na Shyorongi. Mu ntara y'Iburasirazuba ni mu karere ka Kayonza imirenge ya Mukarange, Mwirigahini, Murundi, Rukara na Nyamirama. Mu karere ka Bugesera ni imirenge ya Ririmi, Juru, Nyamata, Ruhuha na Shyara. Muri Gatsibo ni imirenge ya Muhura, Kageyo, Remera na Kabarore na Murambi. Mu ntara y'Iburengerazuba, Nyamasheke ni imirenge ya Nyabiteke, Rishangi na Bushenge. Rusizi imirenge ya Kabuye, Gitambi. Mu karere ka Karongi n'umurenge wa Murambi. Minaroke yibukije abatuye imirenge yashyizwe muri guma mu rugo gukomeza kubahiriza amabwiriza agenga gahunda no kurikizwa n'akurikizwa mu mujyi wa Kigali n'uturere 8 twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo. Iryo tangazo rikomeza riti ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bizakomeza hubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19. Inzego z'ibanze n'iz'umutekano zikaba zisabwa gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'aya mabwiriza. Dukomeza n'amakuru yacu. Abaturage bakoreye sosiyete ikora imihanda NPDE bazindukiye mu biro by'iyi sosiyete biherereye mu mujyi wa Musanze, bakaba bagiye kwishyuza amafaranga yabo bakoreye, mu gihe ubuyobozi bw'iyi sosiyete bwavuze ko ngo bugiye kuri uburyo bwa kwishyura aba baturage. Gaston Irembere arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye.
mu gitondo cyo kuri wa mbere nibwo abaturage basaga 40 bakoreye sosiyete kuri mihanda ya NPD bazindukiye ku biro by'isosiyete biherereye mu mujyi wa Musanze bakaba bari bazindiwe no kwishyuza amafaranga bakoreye dore ko nguyu wari umunsi wa kane baza kwishyuza ariko bagaheba mu masaha y'igicamunsi ngo twagiragaho abaturage bari bazindukiye baza kwishyuza badutangarije akababaro kabo aho twasanze bamwe muri bo biryamiye mu byatsi bavuga ko ari ukubera inzara twakora ya NPD turakora badukuye ku ndege batwemera ko baraduhemba 2500 2500 turaza turakora bakaza turayatahana twagira saa 10 bakaduhemba tugataha ubwo turongera turakora baratubwira bati amafaranga ntayo nimugende baranatugabanya abakozi gahunda yo kuma mu rugo igeze baratugabanya tuja mu rugo inzara itumereye nabi tubura amahoro yo kuba mu rugo imfashanyo bari kuyitanga batu umukozi wakoze muri NPD nawe turamuha imfashanyo y'iki kandi yarakoreye amafaranga ntabarariyego yakoreye duhutarakoze ubwo turengana guco twaza turaza no kwishyuza urupango bakarukinga tugahera inyuma hanze twabaza umuyobozi ati urekashwida sinshaka ko kubareba ahubwo mwigireyo mwigireyo jyewe nakoreye NPD mu kuyikorera mbere baduhaga amatahane ayukoreye bakayaguha hanyuma yaho baza kudukata baratubwira mwihangane amafaranga ntayo muzayaboneje tukagendera ku cyizere cy'uko amafaranga azaboneka ejo dutegereje ko hari umuyobozi waza akagira ikintu atumarira ariko n'uwo twagerageje kubona twamubwiye ikibazo dufite yitaba telefone nta muntu umuhamagaye kugira ngo aducike mu mudugudu bazi ko dukora ntibaduhira imfashanyo ya leta none banze no kutwishyura niyo mpamvu tumaze iminsi hano twishyuza se ni ugupfa kuza twiyahura gutyo gusa ariko inzara yitumereye nabi niyo mpamvu turi gupfa kuza gutyo nyine tubayeho nabi cyane hari ahantu twafashe amadeni tuzi ngo baratwishyura kureho amafaranga turatahana na n'ubu ngubu turi gutaha tugasanga baduteye rwose bwa mbere baduhaga mu ntoki nta nduru zirimo ariko muri uyiguma mu rugo bashatse kutwambura hari niko nabifata aba baturage cyo bahurizaho nuko baba kwishyurwa amafaranga yabo bakabasha kwibeshaho n'imiryango yabo kuko ngo muri iki gihe cyaguma mu rugo babayeho nabi cyane ubu nabasaba ubufasha bwo kugira ngo barebe ukuntu batwishyuriza ayo mafaranga kuko turababaye kuva kwa kane turi kwishyuza turyama ahangaha nta muntu uratureba ahubwo mwebwe mwadukorera ubuvugizi mukaturwanaho tukabona ayo mafaranga yacu turasaba ubuvugizi kugira ngo mutuvugire batwishyure kandi noneho baduha amafaranga twavuganye turi muri guma mu rugo nta biryo dufite mu mudugudu ntibadufasha baravuga mwe muri abakozi ba NPD mugende turafasha abadakora ikibazo dufite inzara dufite amadeni abo twagiye dufatiraho amadeni twitwaje ko dukora natwe turabambuye twe turasaba ubuyobozi ngo butuvugire byibuze baduha amafaranga twakoreye natwe twubahiriza amategeko ya leta ubu turasaba ngo batwishyure amafaranga twakoreye tumaze iminsi ine twishyuza abandi kandi akazi kararangiye banarawumuritse ubu nicyo kibazo cyatuzanye njyewe mfite 80,000 ku murongo wa telefone twavuganye na Kalisa Rodrigue umukozi wa sosiyete NPD yakoresheje aba baturage maze avuga ko yohereje umukozi urimo gushyira aba baturage ku rutonde kugira ngo bamenye amafaranga babereyemo buri muntu hanyuma ngo nimugoroba batangire kubishyura mu buryo bwa mobile money arimo aragenda yandika ufite ikibazo arimo arandika babonye make kubera bari guhembwa kuri mobile money akamwereka mesaje bakareba no ku rupapuro bariho imibyizi bakagenda abana njyewe nari mbabwiye ngo niyandike buri muntu kandi wahana intera noneho bagaragaza ibibazo bya buri umwe ejo twongere nimugoroba twongere tubahemba yagiye aburabura kuri mobile money nubwo uyu mukozi wa NPD yavuze ko bagiye kwishyura abo baturage mu buryo bwa mobile money gusa bamwe muri abo baturage bavuga ko bafite impungenge zo kuba nta matelefoni agendanwa bagira kandi ngo ubusanzwe barahembwaga mu ntoki bakibaza uburyo bazabona amafaranga yabo bikabayobera Gaston Nirembere BTN TV cyane Gaston Nirembere dukomeza n'amakuru yacu kuri uyu wa mbere ubwo ni ku munsi w'ejo hagana ku isaha isakomeza mu gitondo polisi yafashe abantu 21 barimo gusenga binyuranyijwe n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bafatiwe mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi mu gishanga cyo mu mudugudu wa Nyakariba mu kagari ka Musezero uwitwa uhagaze Emmanuel umwe mu bafashwe yemeye ko ngo barenze ku mabwiriza ya leta asaba imbabazi yagize ati nabyutse mu gitondo njya gusengera muri kiriya gishanga
ariko sinenzi ko nza kuhasanga abantu bangana gutya bagiye baza umwe umwe kugeza ubwo ngo tubaye 21 polisi za kudufata ndasaba imbabazi kuko twarenze ku mabwiriza yo kurwanya COVID-19 yakomeje agira ati yagira inama abantu bose kujya basengera mu ngo zabo abemerewe kuva mu ngo bakajya buheza amabwiriza ajyanye no kujya mu nsengero umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Commission of Police John Bosco Kabira yavuze ko bari abantu kugira ngo bafatwe byaturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage yongeye gukangura abantu kubeza amabwiriza yaguma mu rugo naho abari muri guma mu rugo muri muguma mu karere nabo bakakagumamo yagize ati twari busobanuye kenshi kwa mahuru y'abantu atemeye harimo nabo basenga abantu nkaba bagiye bafatwa inshuro nyinshi bari kwitangazamakuru bakagombye kubikuramo isomo abantu nkaba banze kumvira amabwiriza ntabwo bazihanganirwa kuri uyu munsi kandi nanone hagana ku isaha saa 10 abantu batatu beretswe itangazamakuru ku biro bya polisi mu karere ka Nyarugenge murenge wa Rwezamenyo abantu bari barenze ku mabwiriza yo kurwanya ikwirakwira rya COVID nabo mu mafashwe harimo witwa Mutabazi Jean Pierre umushoferi wakoreshaga uruhushya mu buryo bunyuranye n'ibyo yaruherewe ni mu gihe abamotari babiri aribo Niyibizi Frodoine na Habaguhirwa Uzier bafatiwe mu muhanda batwaye abagenzi umugi wa Kigali turi 8 tw'u Rwanda turi muri gahunda ya mu rugo wabemereye gukora ingendo n'abajya kwivuza afite impapuro za muganga guha cyangwa se mu bindi bikorwa by'ingenzi Mutabazi Jean Pierre busanzwe n'umukozi w'ikigo gikwirakwiza amashanyarazi REG yavuze ko yakoreshaga uruhushya rwo kujya mu karere ka Bugesera mu bikorwa by'amashanyarazi yavuze ko ngo yarenze ku mabwiriza yishingikirije uruhushya yahawe no kwakazi ati natse uruhushya rw'imodoka ari kwiza kugira ibibazo ajya muri garage nyuma ntawe imodoka ivuye muri REG nkomeza gukoresha uruhushya rwa ya indi ya mbere yapfuye kubera ko nari mfite akazi mu karere ka Gicumbi nayisengeye yo ntabanje gusaba uruhushya rujyayo Niyibizi Frodoine yavuze ko yafashwe atwaye umubyeyi we kwa muganga ati nari nzi ko atari ngombwa gusaba uruhushya kumubyeyi wanjye afite urupapuro rwo kwa muganga umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yavuze ko ngo amabwiriza y'inama y'abaminisitiri asobanutse kandi ko agomba kubahirizwa uko yari yagize ati abashoferi na motari bagomba kubahiriza amabwiriza ugize icyo wasobanukiwe bakabaza polisi aho kugira ngo akore ibitemewe polisi yiteguye gufasha ngo bafite ibibazo byihutirwa ndetse n'urushya ruratangwa ku bantu bafite impamvu zumvikana CP Kabera yavuze ko polisi itazahagarika ibikorwa byo kugenzura barenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 ndetse imyitwarire ibangamira imbaraga z'Leta irimo gukoresha mu rwanya COVID-19 abantu ngo bakazajya bahanwa naho abahinga mu gishanga giherereye mu gishanga cya Gakenke na Musanze basaga 1400 baravuga ko barasaba ko bahabwa imbuto ngo imwe y'ibishyimbo ngo kubera ko imbuto basanzwe bahinga ngo isanzwe ihombya cooperative yabo Ndahiro Valence Papi arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye gukorera hamwe ahubwo twabonye ariho bifite akamaro mbere tukikora umwe ku gitice twararumbyaga nta n'ikintu twabonagamo ndahingaga urahingaga bakwita nde ndinjye kwendera bire na deta ubu ufite imyaka ingahe 67 hari ugera mu murima sangahe ugatasangahe iyo nazindutse mu gitondo kari nkava mu budindaza ntaha gasa sita Isasita ni minota 15 ndi mu gishanga kigabanya karere ka Gakenke na karere ka Musanze akaba ari mu majyaruguru y'u Rwanda. Ni igishanga gihingwamo n'abahinzi b'ubimbe muri koperative twongerera umusaruro mu kinga aho kino gishanga bagihingamo ibishyimbo ku kindi cyiciro cy'ihinga bagahingamo ibigori. Kuri ubu bavuga ko bamaze gusaruramo ibishyimbo abo dusanze barimo guhinga bavuga ko agiye guterwamo ibigori. Ngo mbere yo kubashishikariza gukorera hamwe babifataga nk'imbogamizi zikomeye cyane ndetse batabyumva. Nyumba twahingaga twamanje twahizanywa sisi bari kudukura mu mirima yacu bigeze hari ko none twabonye ko ari byiza abantu twabyumvaga neza niko mbere twabonaga bitugoye ubu umuntu akavuga ati kuba narahinze ikigori ntakijya ndi kuciba kuko baraje badushishikariza gushyiraho abarinzi bati ntago mwaza muraja buri wese kugushikira kuko buri wese yarazaga agashikira habonye ashikira habonye ubwo badusaba gushiraho amafaranga yo guteranya tugashaka umu abararizi abarinzi bakabirinda none ubu dusaruriraga hamwe tukajana hari mu kigega twajana mu kigega byageraho bakaza bati abafite ibigori byabo baje kubishikira abashaka bakagurisha ashaka bakabijana mu rugo duhinga ku giti cacu buri muntu ariko umusaruro tukawuhuriza hamwe tugahonikira hamwe ubu musaruyemo iki ko murimo guhingamo iki dusaruyemo ibishyimbo bo tugiye gutera guhinga ibigori mbere tutari twahunikira hamwe umuntu nk'ubu byabaga nk'imibeye
buri wese akataruka kaza gucamo bitari byera ariko ubu ikiza cyo gusarurira hamwe ubu turya gahunga karyoshe k'ibigori byumye bifite umwimerere ariko mbere ntago twe tuzi kurya kahunga karyoshe muri make kubera ko twasaruraga bifite amata besi bitameze neza iryo tandukaniro ubwo rero mbere ariko bye byadutonze twabonaga ari bibi pe abantu beze ibintu batajyaho ariko ubu ngubu buri wese amaze kumenya ukuri kwabyo uragenda gukabigishikira byumye ukakoresha icyo ushaka utonoza gahunga ubetesha igikoma nuko kuri ubu bishimira intambwe bamaze kugeraho ngo kubera yuko nyuma yo gukorera hamwe byababyariye umusaruro ukomeye cyane twari hasi tukitangira guhinga ahangaha batubwira ngo duhuze hamwe guhinga muri koperative twahise tuzamuka nyine kubera ko umuntu ntabwo yajyaga betesha kawunga twajyaga duhinga ibigori bisanzwe ariko ntitubone kawunga ariko ubu tujya tubetesha kawunga umuntu akagaburira abana bakarya bagahaga kandi tukaragira n'umusaruro tukabika mu kigega tukagabana amafaranga ugasanga abantu barazamutse twajyaga tweza nk'umuntu yazaga ibiro 50 ariko ubu umuntu ari kwishyura mu nzu nk'ibiro 300 400 gutyo abantu benshi bamaze kuzamuka iyo wejeje ibigori bike usarura nk'ibiro 300 rero hamwe ahubwo twabonye ariho bifite akamaro mbere tukikora umwe ku gitice twararumbyaga nta n'ikintu twabonagamo ubwo twageraga muri iki gishanga bamwe bari baciye akabogi barimo gufata amafunguro ya saa sita abandi bakomeje ibikorwa by'ihinga aba bahinzi bavuga ko kuri ubu kuba barabashije gukorera hamwe babaje nk'abavandimwe ari nayo mpamvu isazo gufata amafunguro yo zigeze barira hamwe Ndahiro Valence Papina humu makuru wagezweho none hano ku ishyamba rinini ryo mu mujyi wa Kigali ryafashwe n'inkonge abaturage baganira na BTTV bakaba batangaje yuko ngo ryatewe n'abana bemo bahakura ubuki aribo bari kongeje rigafatwa yanga mubona abaye cyose cyo gushya ishyamba ubwo ndi mu rugo mu gitondo ndi gukora amasuku mbona abana bamanutse mbona imyotsi iracumbye abana bagiraga muri bataratu batoya cyane nibwo twaze tuza twirukaga tuje kuri aba bana dusanga abantu kuzamuka baza kuzimya ntitwa babambere tuza kuzimya mu ishyamba ni ukuvuga ngo abana bari batoya cyane ndacyakoye baje guhakura ubuki kuko hepfo yari ari imitiba abana nibo bamanukiye niho twazamukiye twabonye batambika birukanka babona mu rugo ntihari hakurya iyo twatambitse tugera abana baharenze ariko ndacyaka aricyo kuba baje guhakura abo bana urabona twese tujya mu bintu byo kuzimya imiriro nayo ndi mu bazamutse aha ngaha mbere nabari umuntu abanje twababonanye n'abo bana na papa twari turi kumwe mu rugo abana twababonye turi batatu ariko abana nabo turababona kuko tutari twica ngo turebe mu bana bose turebe ko twababonye ni ukuvuga ngo umuriro umaze amasaha abiri waka watangiye saa mbiri nibwo ishyamba ryafashwe abayobozi twababwiye urabona muzi hajya kubwira umuyobozi turaturanye twe dukomeza tuza kuzimya umuriro badusanze mu ishyamba turafatikanya n'abaturage baho hepfo mw'abo bana barizimije twazamukiye rimwe n'abana urubyiruko twese turafatanya ni ukuvuga ati imitiba ibusanzwe hepfo ryatangiye guhira niho hari imitiba y'abaturage nakeka niho kubera abana iyo bamanukiye babe baje guhakura uko biri kose ariko abo bana bageze muri bataratu natwe twari turi mu rugo ubwo mbega twari turi mu rugo tugiye kubona tubona ishyamba rirahiye nkwiye dufata gahunda yo kuzamuka ngo tujye kuzimya nyine ariko ishyamba ryahiye cyane nyine bigaragara ryahiye cyane nyine bigaragara mbega urumva twaje natwe dutabaye ariko abantu twabaje kubabona ariko bishoboka byose ntihari ishobora kuba hari abababonye ariko ntabwo baje kubona twaje duhura nyine tuje dutabaye gusa bisanzwe rwose nari ndi mu rugo mbona kuko ntuye hano hakurya nabonaga hari kwaka hanyine ubwo mvuze reka mfate isuka n'umuhoro ngiye gufasha abandi kuzimya kuru yacu reka tuyakomeze makuru harimo aravugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda duhere mu gihugu cya Tanzania aho umunyapolitiki utavuga rumwe na leta Freeman Mbowe akurikiranyweho ibyaha by'iterabwoba nyuma y'iminsi atawe muri yombi ishyaka rye Chadema kuri uyu wa mbere ribinyujije ku rubuga rwa Twitter ryatangaje ko mu buryo arerwa ngo harimo n'iterabwoba umuyobozi wa polisi Dar es Salaam muri Roger Mane yabwiye BBC Congo Mbowe ashinjwa ibyaha byari bigamije guteza imvururu mu gihugu amategeko ya Tanzania ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba
ibisabirwa kuburana umuntu ari hanze bivuze ko ngombwa azakomeza gukwikenwa afunze mbowe nabandi barwanashyaka be 11 bataye muri yumbi mu cyumweru gishize bafatirwa mu giwa Mwanza uherereye mu majyaruguru y'igihugu bari bagiye mu nama ngo baganire kucyo bakora ngo itegeko shinga rihinduke iterabwa muri yumbi ryabo ryahujwe n'indi migambi mishi irimo gutegura ibikorwa by'iterabwoba ndetse no gushaka guhitana abayobozi. Mu kindi gihugu cy'abaturanyi muri Repubulika y'Demokarasi ya Kongo haravugwa inkuru y'umunyeshuri warashwe n'umupolisi kubera kutambara agapfukamunwa ibikaba byarabaye ku musoko wa gatatu bw'u uyu musore ngo yarimo afata amashusho. Umwe mu batanga buhamya Pansia Odia yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abafaransa ko mugenzi wabo witwaga Honore Shama yari umunyeshuri mu ishami ry'indimi muri kaminuza ya Kinshasa akaba ubwo yarimo afata amashusho ngo ya komedi bagombaga gukina. Umupolisi yaramusabye kwambara agapfukamunwa undi ngo akamusobana ko ngo bari mu ifatwa ry'amashusho ndetse akamwereka ko agafite undi ngo byaje kumurakaza ahitamo kumurasa aho ngo yamushinjije kumusuzugura. Umunyeshuri wari uraho bibyabereye yongeye ko ngo uyu mupolisi yamusabaga amafaranga. Umupolisi umuyobozi wa polisi Kinshasa General Silvano Kasongo yatangaje ko ngo abapolisi babiri bari baraho bibyabereye bamaze gutabwa muri yombi warashuye umwana wakaba agishakishwa ko ngo yahise aturuka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwambara agapfukamunwa n'itegeko bikaba bihanishwa amadolari 5 ya Amerika. Kinshasa rero ngo abapolisi bakunda guca amafaranga ariko bakayishyira mu mifuka yabo. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi kwambara agapfukamunwa bikaba nyine bihanishwa amafaranga amadolari 5. Abapolisi benshi ngo bakunda kuyaka badatanze amaresi ndetse ibyo yo ngombwa ngo ushobora kubaha make warangiza ukikomereza. Dukomeze n'amakuru yacu reka twerekeze noneho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kuba basinya amasezerano yo guhagarika n'amasezerano yo guhagarika yuko yemeza yuko ambasirikare ba Leta Zunze za Amerika batazongera kugira ukundi mu gihugu cya Iraq bingabo zabagiye kuzikura mu gihugu cya Iraq. Rero bingi bikaba byaratangajwe ku munsi w'ejo ubwo President Joe Biden na Minisitiri w'Intebe wa Iraq basinyaga amasezerano yo gukura burundu ingabo za Amerika bikaba zarangira ngo n'uyu mwaka mu kwezi kwa 12. Naho kandi mu gihugu cy'Ubutaliyani bamwe mu Bataliyani bakaba ibihumbi byabo bakoze imyigaragambyo mu migitandukanye iki gihugu aho bamagana ikiswe pasanitaire rukaba uruhushya rwemera abantu bikingije COVID-19 gusa kujya hateraniye abantu benshi cyane cyane mu nzu z'imyidagaduro ndetse n'ahandi. Iyi myigaragambyo ngo ntabwo izaba ngo ku ntango ikaba yarabereye muri mu gihugu cy'Ubufaransa ndetse na Australia. Bamwe baganiriye na Iron News bavuze ko mu buryo bwo kugera muri za restaurant ubori n'ahandi hantu hahurira abantu benshi ngo bazikingiza nk'uko ngo ari bwo buryo bwonyine bashobora bushoboka bwatuma babona abandi bantu ku rundi ruhande ariko barwanya inkingo bo bakomeje imyigaragambyo yabo aho bavuga ko ngo hari ukurengera uburenganzira bwabo bati ubuzima ni ubwacu ati kwikingiza ni ubushake bwacu. Eka tubashimye mwese mwabanye natwe muri amakuru mbabwira ko mu makuru yandaza kugera ku isaha 12 ndetse no ku isaha 3 mukomeze munogerwe n'ibiganiro BTNT bikomeje kubategurira mukomeza kwikiza ingamba duhabwa n'inzego z'ubuzima mu kwirinda COVID-19.